semana. Afreshtu. None semana wandange hano fista herere. Ikibyo byamaniga upese hano ubundi nkurange. Sabanya mugizagenze gute nta nubwo anyerekera ubuntu mwaje mureka kuba nkandi madagese tu. Yo nyumvire ni kandi gakati naguzi kwisiri kwihuta chatse kuvuga ko ntagiye cyo guta. Kuko igiye na amafaranga ibintu n'ibibiri. Pesa hano cyane ico mukere waro. Mani koko ko ataruko iwacu twabaga. Imyanja haturi mu gwagasaba aho tusha gato n'ishobaka rijyana. Wirinde nta service urabona. Ako se mani wapfushije ko ataruko iwacu tubayo. Kushobora no kugera mu rugo wasaba amazi yo kunywa nka gwa mata. Oya sha pesa ashobora kuzageza icyo gihe ntari. Kimari bishye. Wafashije koko dore ngiye ibirometero 500 iwacu ni Burundi kose wambyiri ikigongwe ukafasha ukanyereka ufisto wa mama yari shawo rero nkubwiza sinitaye kuba urumunyarwanda cyangwa uri umurundi izo mu buri kunera ajya kuziteranya ko rero wa mugabo ako kantu jombyemo nyuma ntaga ari keza koko kukubwira gucyo simpamvu yo kugira ngo duserere ahubwo no kugira ngo mpake service nuko rero sha nkubwiza service time amafaranga sinayikora cyangwa ugiye kubibwira nka nyabugogo kandi ndanagiye Ako se buri abanyamugi byagenze gute ariko shobora kwigira susu ugasanga mbihombeye mureka ngende mu pesa Zimu cyangwa abwo rero narisize inyuma Niko ninde wakubwiye ko namafaranga afite akira senki ari kuhandangira vana bwangu Okay Eh ni fresh musa. Oh no. Ngwa nawe DC ni neza. None se mwa kuri kuganya byakugendeke bibi. Ganya sinaganya. Ni gute nagushakisha kugira ngo ubone nkatanga amafaranga urukumva ari kirombe cyazabona rindi kugura. Nyine tuza tu ugomba kumenya ko nta byubuntu byo muri isi. Ahubwo se ni gice cyari kikuzanya hanga. Ntarine. Kuko ngiye kajya kuri si shaka kuzandikwa mu gitabo cy'amateka kivuga ku musore w'imanzi aha data singiye kuzicwa n'ubusugi. None rero uwo mukobwa ashaka kuguterero pasi. Kwa mbere no kwa gatanu anyura ahantu mu gashamba agiye kugura inyanya. None aho hantu nkurangiye. Abariho muzahurira hari pasi ruti yose. Urangiye kukwemeza nemeze n'isi yose ubundi isi yose izajya intinya. Ah niba atari we kagyukora inze sha. Erega nubwo ngo aye pasi ndakuzi wanagira ngo anagonjwe n'ikosho. Jesus is love. Ejo bundi merutse gura n'umusore. Winkanga winanga ni madafaka koko. Tukende njya kugusengerera sha. No. Oh shit. Yo nikiri gute. Ah nese. Yo buriya rero sinzi ikintu nabikubwira. Wagakwiye ko waciye mu gatsinzi wazanye sirike yo kwicura mu njyana. Uzibini yagukoreye. Kagira inkuru. Wagize ari nzino zongera kwandika mu batoto bina hafi. Ntabo. Nyombire uyu mutipe bazi mu gutora no gutureta. Ngo mwana ngo wariye ngibijumba ngo wariye mbwija ngo kuri biki. Mana none huu umunsi ufashe kabisa nibyongere kumera nka kwa kundi kuko ubushize byari ibindi bintu siko natashe nitwa inanga byarambabaje uyu munsi none ufashe kabisa ibintu mbikore neza ntani cyana Bites. Makurus. Nimes. What? Bites. Is this? Makurus. Nimes. What is? No. Sanzgesen harcha.
Mana yanjye ufashe nibimere nka cyagiye kuko cyagiye narasebye bihambaye ahubwo no guhindura ubujyo. Ariko waruzi n'ikindi. Imodoka igira amapinane. Imodoka igira amapinane kuko ndibuka hari abiri imbere n'abiri inyuma urukumva yuko igiye kwitwara nk'inka yacu. Kuko nayo ifite amaguru y'imbere n'andi abiri inyuma urukumva yuko bifitanye isano. Ehe, abahungu bubu mwabaye gute? Uri kugira sinzabikugurire. Uri kubimbira se bimarire. Ariko nawe ushamo nyuma si keza, ariko twari dukomeza, twagukomeza nari. Ndibuka umunsi umwe mbana na nyogokuru. Umva, twakundaga gukinana na gapira, ndibuka umunsi umwe ntera cobo. Yanteye cobo rwose ndahita mvivura. None ndibuka nyogokuru antereka igisuperi cy'amateke n'ibishyimbo. Narakiriye ngo ivuto. Urukumva ko ndo umugabo. Utarata si kariyeri yawe icyo ukwiriye ni ukuragira ingurube reka mbe nigendeye data nawe se kandi uragiye ariko se kuko izi ntoki zanjye zakoze mu matotwe zikoze mu kibuno byagenze gute kuko buri mukobwa wese mbashe guhura nawe uturemangingo tugize umubiri twiyo twese duhita tumunyangisha sinzi ukuntu nzabigenza uri seriyasi cyane rwose pe ndikumva waragendeshe niba ari uko byagenze ariko nanjye nahise mubunuriza Oh no! Namubwiye, namubwiye gutereta si kariyeri yawe uzajya ujya kuragira ingurube nibyo ushoboye. Ehe, cyakora wamubwije ukuri pe, nanjye ibyo nibyo nari kumubwira.